Gutanga inkunga ku miryango ya sosiyete sivile ni gahunda guverinoma y'u Rwanda ifatanya n'ishami rya Runi rishinzwe iterambere UNDP hagamijwe kongerera ubushobozi iyi miryango. ANSP Plus n'ikigo cya CEFAPEC gifasha abaturage kwiteza imbere binyuze mu buhinzi n'ubworozi ni imwe mu miryango yahawe iyi nkunga. Iyi nkunga bahawe bavuga ko izabafasha guhindura imibereho y'ibyiciro byihariye by'abaturage binyuze mu mishinga biteguriye. Na makipe ane tuzaba dufite buri kipe hari amafaranga ari muri proje tuzayigenera y'inkunga yo kugira ngo bashyire mu bikorwa umushinga wabo. Umushinga duteye kuzakorana nabo harimo ijyana n'ubworozi basanzwe bakora nk'abo ngabo basanzwe bacuruza ifu tuzabafasha kugura urusyo ubundi basheshaka bagacuruza ifu none bazabyikorera. Abo babyeyi rero bafite abana bafite umugabo hari abo tuzafasha bakagura isambu yabo yihariye bakoramo bahuriyemo. Hari igice gihinga inanasi, hari n'igice gihinga imboga. Umukuru w'urwego rw'imiyoborere RGB Dr. Yusta Kaitesi agaragaza ko kongerera ubushobozi iyi miryango ya sosiyete sivile binyuze mu mishinga byatanze umusaruro ku cyiciro cyabanje ku rugero ruri hejuru ya 95% bitewe n'uburyo bw'imikorere bwihariye. Igitangaje hari nubwo usanga barashyize mu bikorwa ukibazaho amafaranga bayakuye ukareba umubare w'amafaranga ugakeka ko utari munini cyane ariko ukabona ibikorwa bakoze mu by'ukuri ni ibikorwa bihindura ubuzima bw'abantu kandi cyane. Urugero natanze naho bubatse inzu ibyarirwamo muri 25 million warahageraga ugasanga iyo nzu itaba mu buzima busanzwe utakubaka inzu imeze ityo muri 25 million ariko uburyo bashaka amasoko uburyo bakoresha burabahendukira nabo kandi bagerageza gukoresha umutungo ku buryo bufatika mu by'ukuri. Uhagarariye UNDP mu Rwanda Stephen Rodriguez we asanga gutera inkunga iyi miryango ya sosiyete sivile byafasha kwihutisha iterambere ry'abaturage no kurwanya COVID-19 kuko iyi miryango yegera abaturage cyane kandi z'ibibazo bafite. Some of these organizations that we're supporting are helping, for instance, to bring food to the very poor. Imwe muri iyi miryango twateye inkunga igira uruhare mu guteza imbere abatishoboye, hari ikorana n'abafite ubumuga batagera kuri serivisi z'ibanze nk'abandi baturage. Ubwo nibwo bufasha sosiyete sivile zatanga kandi kuba begereye abaturage cyane byanakoroha kuyifashisha mu kurwanya COVID-19. That we thought was very important to partner with them in this fight against COVID as well. Muri iyi mishinga 36 yerekeye ubushakashatsi n'itatu, buri umwe ukaba waragenewe 45 million z'amafaranga y'u Rwanda, mu gihe indi igamije iterambere ry'abaturage umwe ukagenerwa 25 million z'amafaranga y'u Rwanda. Iki ni icyiciro cya kabiri mu mishinga 65 yari yatoranyijwe muri 2019 yiyongeraho ibiri yari yasigaye mu myaka yabanje.